duherukana kera cyane ariko nk'uko indirimbo yabivugaga, everything will be all right. cyane umwaka tugiye kwinjiramo 2025 bigomba kugenda neza byanze bikunze. Nagira ngo rero bashimire kwitabira ubutumire bwacu, yewe n'umuryango wanjye. Ngira imiryango myinshi, ngira umuryango w'umwihariko wo mu rugo, ufite urwo rugo twarwubakanye, nkagira umuryango wa FPR Inkotanyi, nkagira umuryango wa guverinoma, nkagira umuryango w'ingabo RDF, nkagira umuryango w'igipolisi Rwanda National Police, nkagira umuryango w'abandi b'umutekano batavugwa batamenyekana. Nkagira umuryango unsangiye namwe mwese muri hano. Bityo rero tugakomeza turi umuryango umwe w'igihugu cyacu cy'u Rwanda. Uyu mwaka tugiye gusoza habayemo ibintu byinshi byiza nibyo mbona cyane cyane. Ibindi ibitari byiza tubishyira iruhande, tukagira uko tubigenza bigafata umurongo. Icyambere harimo byo kwibuka amateka niba ari mabi, ari amateka yawe, ari amateka udafitemo uruhare kuba yarabaye mabi, ahubwo harimo kuyakosora, urabyibuka ukabivanamo isomo, ugakomeza inzira yawe ushaka yo kubaka. Uyu mwaka rero habayemo kwibuka abacu inshuro ya 30. Habamo kwibuka mwaka n'amateka yo kwibohora inshuro ya 30. Tugiramo igikorwa cy'amatora, mwagizemo uruhare runini cyane. Nshaka kongera kubashimira, mwarakoze kandi mwarikoreraga, twarikoreraga twese, ariko ndayabashimiye rwose ko twakoze ibintu bizima. Ubwo niyo nzira n'ibindi bihe n'abahindutse n'ibyahindutse, inzira n'imwe niyo yo gukora ibyiza nk'uko. Vuba aha bitari kera habayemo n'ibitari byiza by'indwara yateye ya Marburg virus, bihitana
abantu mu miryango, bagira ngo babwire ko iyo miryango yabuze ababo twifatanyije namwe. Ariko ubu icyo cyorezo nacyo cyagiye iruhande. Ejo bundi mwarumvise ko ubu u Rwanda ari nyabagendwa, nta kibazo nk'icyo kijyane. Ndashimira cyane abakora mu by'ubuzima, abakoranabushake, abagiye hirya no hino bitanze rwose. Hari abatanze ubuzima bwabo kugira ngo ubw'abandi bukomeze. Abo turabashimira. Nurses, doctors, n'abandi. Bakoresheje wa mutima, wa muco w'igikotanyi. Wa muco w'u Rwanda, Abanyarwanda. Mwarakoze cyane. Ibindi rero sinshaka kubatwarira umwanya, naje hano ngo dusabane, twishime, ndetse wenda babandi bagenzura amasaha baze kutwihanganira. Ariko nta kwihanganira babandi bava hano bagonga ibiti, bagonga abantu. Ibyo ntibize kuba birimo. Twihanganira amasaha gusa n'ibindi byiza bikorwamo. Ninjiye hano nsanga ibintu byari bishyushye, ariko se n'igihe babikonjesheje, kuko nasanze abantu hariho n'umuziki mwiza w'igitangaza. Abaririmbaga n'undi wakurikiyeho No Woman No Cry. Ibyo nibyo tugiye gukomeza. Tubikomeze twishimira ibyiza byacu, ibyiza dukorera, ibyiza dushyiramo ubushake, imbaraga n'ubushishozi. Kandi rwose igihe cyose kibonetse tujye twishima pe, twimareye. Siko ubuzima bukwiriye kugenda. Shimira icyo ugezeho, ugateganyiriza. Ntabwo imbaraga zose uzisiga aha ngaha. Ndetse iyo wishima cyane ku byiza byinshi, hari akantu mu mutima gakomeza kukwibutsa ngo ariko no mu mutwe ko hanze ibintu byose bitera ngo de. Hari aba urishima, hari abakwifuriza inabi. Abo nabo turabazi. Rero tuba twishima, tujye dusigarana kwa kwirinda kuri buri muntu no kuri twese. Ntawe tuzemerera ko yaduhungabanyiriza umutekano. N'umunsi n'umwe ntibizakunda. Ndetse dufite ubushake buruta amikoro. Ubushake bwo ntaho tujya kubushakisha ahandi, turabufite pe buhagije. Ibyo dushakisha ni amikoro. Buri mwaka, buri gihe uko kigenda niko nayo mikoro ariko agenda aboneka, ku buryo
n'abumva ko bahungabanya umutekano kugira ngo bagenda bamenya ko igihe cyabo kirabaze. Ariko rero reka no kuvuga byinshi, reka mbifurize, ndibwira ko Noheli yabaye nziza, umwaka wose wabaye mwiza, usibye ibindi by'iruhande navuze bitabura mu buzima. Hanyuma ndabifuriza n'umwaka mushya muhire, uzawugiremo ibyiza byose, and we make sure everything will be all right. Maze rero nababwira iki, mugire umugoroba mwiza cyane.